Hi guys, amakuru yanyu nk'uko mwumvuye. Nawe eh bukumeze neza umva vitamine umva boku na boku. Ego ari ko abaparazi we. Nayi nabimye interview ko ya poti naje nabihisha ariko umva mwagize ute mwansakishe muri fotora mu ngiruta. Anyway, hi umva ndaho ndakomeye ariko kumanse. Ndimo rero seven star diamond seven star you know ego umfa ndahari amazina yanjye ni Eric Semungu ndaheze mwemumbuye mwabipondezi ariko nyine ndaho ndakomeye umva dufite byinshi byo kuzaganira igihe nikigera umva ndananiwe ego reka mbatembeze da ego umva this is my room, my TV over there. Where Kigali Rwanda? Mva, erega tumunyarwanda kandi baravuga bacunga n'ikinyarwanda ngamaza abashya ariko nibagirwa iwabo wa mbeho ego ndi home rero Kigali kabisa ngo nimuzansheho ngo mwange kunsuhuza mwabipondeze mwe mva muzansuze ka view se ko nako aha kambere ke view do finiye koraho to yo mva kare hameze neza ni boku na boku nyonyo na nyonyo mva rero sha umuntu wanyogoshe hano muri senaute hano muri senaute harimo salon nziza banyogosheje ninjya kuri petit déjeuner nzabereka umuntu wanyogoshe murebe bana afriti irimo pe ko ni konsa aha umva diharo nyine umva diharo diburi Semungu araje ikibazo dufite twese kaje kuba mu Rwanda biragenda gute none biragenda gute ko mu Rwanda kugeza n'ubu ntago hari itegeko rihana ubutinganye nta nubwo nta nubwo hari itegeko rishyigikira abatinganye ntaryo azwi kuki cyangwa se ni igiki gituma avugwa cyane niyihe mpamvu I'm a public figure ndumuntu uzwi cyane kuri mbuga nkoranyambaga nigisha guteka I'm chef too I'm a comedian ndumu comedy w'umunyarwenya nkunda gukora indirimbo z'ama challenge rugero cyane n'abakarimba indirimbo nkaba nayisubiramo so nkakora ibintu byinshi bisekeje niyo mpamvu bituma bamenyekana cyane I'm a funny person ndasekeje kubeza none ubu ngubu uje mu Rwanda ni ibihe bikorwa bikuzanye ibikorwa binzanye hari harimo Semuhungu aje mu Rwanda gusa dukurikiza uburyo Semuhungu aje yihishe baramudipotinze ariko nanone retse tubyitondemo gatoya buya ni urugero wo kudipotinga ntekereza kuza uri ku mapingu uzo buryo hano witwa icyogere ntekereza yuko uza uri ku mapingu noneho icyogere mu nkuba aranditse aravuze ngo umusaza nubwo atashye rwose mu buryo atateguye ariko nibura basi ari free ntajyanywe nk'ifungwa bishatse kuvuga ngo Semuhungu aje aho yigeze kuza abantu bateranye umuntu wese wagiye kumwakira yahawe 50,000 akakirwa nk'umwami ndibuka icyo gihe ari umushuti wanjye ntashaka kugaruka yari afite ikiraka cyo kukavaringa imodoka ya Semuhungu ahicaho bari babahaye imodoka hejuru zimwe zitwikurura ku buryo yagiye mu kameraman ahagaze hejuru ameze gutya yariko mu kameraman ameze gutya agenda afata icyo gihe Semuhungu yabaga muri Serena Serena Hotel yingiyi icyumba kimwe ndumva icyo gihe cyarabarirwaga niba ari 200 ijoro rimwe sinuka amafaranga niba atari 300 ijoro rimwe icyo gihe Semuhungu yategaga indege akajya Uganda kuretusha imisatsi uri kubyumva neza Semuhungu igihe aheruka mu Rwanda yategaga indege akajya Uganda akarara agarutse akagenda kongera akagaruka agiye kuretusha wow ikindi wow mu cyumba cya Semuhungu yabagamo muri hoteli hari umwe mu bastari bafatiwemo yambaye ubusa w'umuhugabo ari genyine tubarye imiceri meneka
uramuzi nawe abacamba baragiye ya se muhungu muri Amerika nubundi muri Amerika warufite inzu nziza yo kubamo se muhungu yari wa muntu niwe muntu utaburaga amasho wabonaga agasore keza akaga spending amafaranga ashobora akakohereza itike y'indege cyane uzazunsure yego hari n'umusore wigeze kugaragara live bivuga yuko ngo bamuhaye amashampanye n'amarura bikaba byinshi ubundi agasinda we icyo yibuka ngo nuko basomanye ibyabaye mu gitondo ngo byose asanga yambaye ubusa we ntagaze ibyabaye semuhunga aje mu Rwanda rero bivuga yuko banashwanya bakanarwana bakanarwana hari n'undi muhanzi ukomeye bivugwa yuko baba nagishuru nyinshi ubwo aramusize nyine agiye gusigara ubwo bahaye umupfaka yari yaranze gukora Yo twizere ko mumeze neza cyane mwe bo mudukuri cyane kuri JB ndetse na One K Hills Brado meze ute meze neza big man biragenda fresh kabisa ma meze bite se ho sharp banje ndaho na ariko cyitwa ma nanona na kumenya cyantera gawa mutwe na maso do maso go cyono yandiye mita mbimenye ubungiye kujya habo bahita bishenye Shane, man, was a Aha, yes, a great bitter before a massacre. I end up on I come out, Sarate. I wonder on the one Mojama passing in. Omori Temp. Never a mobas. Never a mobas. Never a mobas. I come in a miss at each other chamaso. Yes, at each other chamaso, Cavisa. So we twa same Hongo, Yajazi Chigari. Aho aje yihishahisha ameze nk'impunzi kwa nake impunzi rago zisho sinzi uburyo aje ameze aje nk'umujura ubundi Yesu ni wavuze ngo nzaza nk'umujura se muhungu rwose ku mafoto aje atunguranye ariko ari poste nziza nuza yanditse aje yambaye gute aje yambaye urunu rw'urupira se muhungu aje yambaye urunu rw'urupira ndetse anarenzaho n'ingofero ni pantaro urupira rw'imbeho Rupira rw'imbeho dore hano kasuka isavuga ngo urwa jumper wanditseho original wenda gusa nka iri barasenze rya riryo wenda gusa nk'icyatsi n'inkweto za Jordan yego urabona ko arimo no kwihishahisha aho niba ari byo koko ariko nibyo baramudipotinze kubera ibyaha yakoze byo twagarutseho hano mwese mukadutuka mukaduseka mukavuga ngo nta bwenge dufite ariko burya twe tujya kuvuga inkuru tuzifitiye fact muri make dusubiye inyuma gatoya ubundi se muhungu yaba yirukanywe muri Amerika yego icyaha cyakozwe gute barakize barabize ni cyaha nyine cyo kuba yarafashe umwana ku ngufu sibyo yarangiza ngo akanamugira iki w'umuhungu ntago ari umukobwa yarangiza akanashyira hanze amashusho ye ya mubivuga iwabo bakabimenya iwabo bakabibona nyine noneho ngo barangije baravuga ati ntasoni kugeze kuri uno rwego rega ari abantu bajya bavuga ngo ubutinganyi ngo buremewe ngo ahantu hose ubutinganyi buremewe ariko hari imiryango byemewe nawe ubyemera nawe ubyemera iyo utabyemera rero ntago ubyemera ni kimwe n'uko n'ubundi n'imibanano mu bantu basanzwe iremewe iremewe ariko ari cyo yikora bakagufunga nabonye hari umunyamakuru wafunzwe ejo bundi ngo Jean Jules Mazur ya azira ibyo ngibyo ariko yazuza ubusa bya biboro ngyaraho ngera nkabona nge niba yaraguzinda ya kumuhanda ntagakuri ariko indaye ifite imyaka iri munsi ya 18 ntaga ari we wenyine baryamye oya ibyo ngibyo ntibabireba igisambo ni icyafashwe abagabo baziru araho je bantu azira nkuvuga mana yanjye abagabo uragiye ugiye kugura indaye irakubwiye ni 5000 urayibwiye atakira ni 5000 cyangwa ari yapangiwe bigiye bwo ko bajamo nabwo bapangiye ya no gupangirwa birashoboka nkako ngako ibyo birashoboka ariko kwireguza icyambere umwana uri munsi y'imyaka 18 ariko kuko ndimbati nawe ibyo bintu byireguje ya ariko ri yawe habuze imyirondoro nicyo kintu cyakije ati nakindi kuko habuze imyirondoro ya nyanya ariko ri ya
rega umwana uri munsi y'aka 18 burya ntago abaze kwifatira icyemezo yaba inda yaba gute ahubwo uribaza ngo abo bantu bari bazi yuko ari indaya yicuruza ntibamukora ubuvugizi bagakora ubuvugizi ariko babonye Jean Gilles ubwo twa twa kuri Jean Gilles ubwo nyine nibamukurikirane se muhungu aje aho yigeze kuza abantu bateranye umuntu wese wagiye kumwakira yahawe 50,000 akakirwa nk'umwami ndibuka icyo gihe ari umushuti wanjye ntashaka kugaruka yari afite ikiraka cyo kukavaringa imodoka ya Semuhungu ahicaho bari babahaye imodoka hejuru zimwe zitwikurura kuryo yagiye umukameramana ahagaze hejuru ameze gutyo yariko umukameramana ameze gutyo agenda afata icyo gihe Semuhungu yabaga muri Serena Serena Hotel yingiyi icyumba kimwe ndumva icyo gihe cyarabarirwaga niba ari 200 ijoro rimwe sinuka amafaranga niba atari 300 ijoro rimwe icyo gihe Semuhungu yategaga indege akajya Uganda kuretusha imisatsi uri kubyumva neza Semuhungu igiye heruka mu Rwanda yategaga indege akajya Uganda akarara agarutse akagenda kongera akagaruka agiye kuretusha wow wow ikindi wow mu cyumba cya Semuhungu yabagamo muri hoteli hari umwe mu bastari bafatiwemo yambaye ubusa w'umuhugabo ari genye ne tu ari gimicire meneka uramuzi nawe abajama baragiye ko Semuhungu abajama bajyaga kumureba yitaga avuga ngo yarafite mane bya byumba binini bigira na saro sibyo atari ka bagasanzwe uhita winjira mu uhita ukingura winjira mu cyumba oya waragendaga ni cyumba nyine gifite saro cya VIP ufite naho uganire nako nibuka amafaranga neza ziyo yishyuraga ku kwezi ariko ari amafaranga menshi abajama baragiye bajya kureba Semuhungu bagera baba bicariye muri ya saro nyine ibicyumba gifunze mane batunguwe no kubona akinguye gacyo urugira umucitse rufungutse babona umujama ryamye yambaye ubusa ntashatse kuvuga ubwo ari yize aya Semuhungu we uwo muntu kandi mu muhanzi ya Semuhungu muri Amerika nubundi muri Amerika numwe muntu warufite inzu nziza yo kubamo Semuhungu yari wa muntu niwe muntu utahuraga amasho wabonaga agasore keza akaga spending amafaranga ashobo akakohereza itike y'indege cyane uzazunsure yego hari n'umusore wigeze kugaragara live bivuga yuko ngo bamuhaye amashampanye n'amarura bikaba byinshi ubundi agasinda we icyo yibuka ngo nuko basomanye ibyabaye mu gitondo ngo byose asanga yambaye ubusa we ntahagaze ibyabaye Semuhungu aje mu Rwanda rero bivuga yuko banashwanya bakanarwana hari n'undi muhanzi ukomeye bivugwa yuko babanaga inshuro nyinshi ubwo aramusize nyine agiye gusigara ubwo abaye umupfakazi yari yaranze gukora yari yaranze gukora ubwo abaye iki umupfakazi umupfakazi n'ese babanaga nyine se babikoraga se Semuhungu aje mu Rwanda gusa dukurikiza uburyo Semuhungu aje yihishe baramudipotinze ariko nanone retse tubyitondemo gatoya uya ni urugero wo kudipotinga ntekereza kuza uri ku mapingu uzo buryo hano witwa icyogere mu ntekereza yuko uza kuri ku uri ku mapingu noneho cyogere mu nkuba aranditse ngo umusaza ntabwo atashye rwose mu buryo ata nubwo atashye rwose mu buryo atateguye ariko nibura basi ari free ntajyanwe nk'imfungwa ibyo bintu bisobanuye iki iyi ni poste ya Kasuku aravuze ngo umusaza nubwo atashye rwose mu buryo atateguye ariko nibura basi ari free ntajyanwe nk'imfungwa bishatse kuvuga ngo
kuko dusanzwe tuzi yuko bakudipotinze barakuza na wambaye amapingu uzana uza kwishene yego no hasi na bya binyururaho polisi y'u Rwanda bakwate mwakira umuturage wanyu Rwanda ikabikubitse nk'icyumweru yego ubundi nyuma y'icyumweru bakabona kukureka nguje hehe iwawe ubwo rero se muhungu uburyo yenda ashobora kuko yarafite ubushobozi nawe yarafite ubushobozi ashobora no kuba yanaguze akavuga ati turakuzana cyangwa se cyasomo kimwe akazana n'umuntu umushinzwe mu ndege sibyo bakagerana i Kigali sibyo akasohoka akagenda akambwira ati sawa biragoye kuko uba mwatsi byangombwa niba ari n'ubwene igihugu afite ubu baba umwatsi sawa umwatsi ubuse muhungu yemerewe gusubira muri Amerika nyuma y'imyaka 10 ariko nabwo atijanditse cyangwa se nabwo aje mu Rwanda akaba clear to the people imyaka 10 gashira atagi adafunzwe yego ari indakemwa mu mico no mu myifatire urabyumva icyo kintu birakoye kuba indakemwa mu mico no mu myifatire ari kazize ubusa sha nyina zize aziziraha azize nira cha karaka nuko none urakabone base niyo bagufatira ku muhungu ari umu nyina gufatiye ku muhungu yenda nyumvise nka story ya Young Tony uvuga ko Young Tony kabisa Young Tony yari umukapo yari umu gangster baranakubwira ati Young Tony barakubwira tugeze nahana atuye sibyo nyine nahantu iyo karitsiye atuyemo akubwira ati numugore we nabana be rwose bana abantu bameze neza ati no muri karitsiye winjye muri karitsiye Young Tony yabagamo ukavuga ati ngere nziranye na Young Tony bahita batangira ngo kugutinya baravuga ati iki ni kirara ati kigi kirono kiratwica ko Young Tony ngo yari umukapo man barakuga ngo Young Tony niwe wari umukapo wa mbere urenza abandi bantu bose baba bari barenze nabo murakubwira ati ga driving aga man akajya muri za Hollywood kugira ngo winjiremo biba bigoye none uri n'umwirabura uri n'iki none utanazwe bro biba bigoye so se muhungu araje ikibazo dufite twese kaje kuba mu Rwanda biragenda gute kandi ku makuru mfite ni ukuvuga ngo ya leta zunze ubumwe za Amerika zikudipotinze zikudipotinga with zero money account nanjye niko mbizi on your account on your account tereka zero money nta tereka iyo ufite wabitse nka kwa kundi naho mu Rwanda ukaba waraguze nk'amazu yaraguze nk'amazu ukaba ufite ndiye ikibazo mfite biragenda gute hari umunzi ba deportinze yari yaraguze inzu yarayihaye mushikyo ikibazo ndi kwibaza rero wowe ntagarikira kwibaza kugisenye ya akigera kugisenye yego yahise ayimo kuturombura nanjye nahita nyigukuramo ikibazo mfite arakuraho umugore nakarakuraho umugabo ubusa koko ibaza afite arajya mu by'abagabo nonera si umuntu ase se muhungu urabizi ko yigeze kubaho umugore yigeze kubaho umugore ufite umugabo none se umugabo aza kwitaba imana none biragenda gute ko mu Rwanda kugeza n'ubu ntago hari itegeko rihana ubutinganye nta nubwo nta nubwo hari itegeko rishyigikira abatinganye ntaryo nimo hagati ubwo aragiye guca ubwo nyine abantu mufata abahungu banyu bajya batahakare aya uzisheta azakarya bazamwanurura jese ugira ngo nibikomeye ako buja ba usha isi nimbisha bro bajya bavuga hari ndirimbo ya Bruce Melody ivuga ngo urushe ifaranga wimuhutaza kuko ejo sikuri iyo ako kantu gato gasobanuye amagambo menshi niba undusha amafaranga nanjye ejo nabanyakurusha uyu mutipe yari iraha ariko sha mujama yari iraha ariko man usiko ngo mu Rwanda cyagiye yaje baje hati bagiye kumwakira none uribuka ko yashwanyira Jihad na Jihad wenda ubuse muhungu yaza yaza mu Rwanda ari inshuti ya Jihad yari kumufasha Jade kuhita mufasha kinjira mu mihanda. Ariko bari yunga. Ek. Jade amushake biyunga. Jade amushake. Uya se munga sa. Ubu ngubu se ninduri heje. O Jade no mukapo bwo Jade menya giye kumufata no kukibuga cy'indege. Ko afite kia ye. Ngafite kia K5. Nanye nyamwereka. Ako ya mututse cyane. Icyo gihe se muhungu nabyibuka nanakoresheje ikiganiro Jihad hano epfo yarakaye cyane yavuga umuntu ari kumenyera ari niba hari ikintu yampaye ntago namusabye ndibeshejeho kandi koko nibyo se muhungu aragarutse Kigali ikibazo ndi kwibaza biragenda gute
ariko nta mutinganye numwe biragenda gute se gute nta mutinganye numwe wabaga mu Rwanda byeme bizwi neza ko ari umutinganye hari numwe oya Moses oya Moshoni se kari umugabo Moses oya na passport yo uri kamwereke Moshoni we aryo wasangaye no kubivuga gute gusa ubize gute ko yabikoraga ariko se muhungu twese turabizi ko yakose ubukwe n'umuzungu icyo cyakuvuga nuko yakoze ubukwe n'umuzungu yego bra rero subungu ntago yarafite umugabo nta mugabo yarafite uwo baryamanaga ni wa muji na uramuzi wa muji washwanye n'abajambo bose b'abastari ba muri Amerika kubera ku kantu yazanye ku bugoryi umuntu ariko ugeza hano hari imirimo ngo wanze gukora umuji yayirwa mu musomana muryamana tribal uramujama genda na murakaye n'ugeze ko rwara nangenge numvishe nta mwanze ma numvishe nange mwanze none asigayeho ubu ngubu arakora amaboko mu mifuka agiye gukora mu mifuka mu mifuka kore harya se muhungu ntafite famiye mu Rwanda mama we abahanze South Africa South Africa America yaramujanye yarabajanye bose bose arabafitiye okay aha ni baba bayo rero ubwo agiye kuba nkande hadije dizo abisko dizo kwa bayeho na ni famiye iwabo nyina ababyeyi n'abakiba bahe ni muhungu ari umuntu uri smart nizere ko imitungo ye yayanditse kuri mama we biragoye kiracyaha ariko kiracyaha cyari kimaze kinini kereka niba yarazanye ibintu byo kereka nimba nyine mvuga ngo yaraza ubwenge yego nimba yari yarayanditse kuri nyina mbere yuko akora icyaha kubera ko nimba yarayanditse kuri nyina nta kintu azahomba azanabaho neza i Kigali ariko nimba yari mwanditseho umuntu uzi seye muhungu akubwira ko seye muhungu ari umwe mu bantu bari bafite inzu nziza mu gaciro kayo igera muri miliyoni ebyiri z'idolari abandi banyarwanda bose batuye muri Amerika babashije kugura amazu agaciro k'inzu zabo usanga kari mu bihumbi 350 400 abenshi ntabwo bajya barenga kugera kuri 800 ariko kubwira ko se muhungu inzu ye yarimo hafi miliyoni ebyiri urebye uburyo yari imeze sibyo kuko ari inzu nzima nini se muhungu ari we muntu abakobwa bose bisanzura ko benshi cyane baba USA ugasanga bagiye gutegura amasho mu rugo iwe kuko nta mwana nta mugabo ntake sibyo se muhungu nk'uko wari ubigarutseho niwe muntu wakunda ngo muhungu ari mu yindi state akamwandikira akamubwira ngo itike y'indege nangahe nazagutunga mu ndege nazagutunga mu ndege uza gufata ka wine akushaka byose abakapo benshi nabo kubwira ko amafaranga bayafataga bakahita bahindura nka nimero cyangwa bakahita mbwira ati genda wakito genda nta soni njyewe urambwira ngo nze nkurebe kugera naho ababyemeraga ngo bahagere hari abazaga ngo bigize ndigabo bakigira ndigabo ati sajya nabikora biriya utabishaka wakigira ndigabo ku icupa noneho ngo akamuha icupa akamuha wayini akamushyiriramo henesi akamushyiriramo za Jack Daniel akamushyiriramo za Camino sibyo bagakurura shisha umugapo akajya kwikanga mu gitondo agasanga agize iki yambaye ubusa akavuga ati oke ubwo byarangiye ubwo nabikoze nyine byarangiye yerekana iyakire sibyo eh baba we icyaha imana yanguru nu icyaha imana yanguru nu hari ibintu wumva ubwo natitonda se muhungu nta nubwo wanabyumvisha natitonda se muhungu yahita afungwa mu Rwanda oya nk'uburyo yahita afungwa mu Rwanda atinyutse akagira nk'umuntu abikorera nk'ibyo bintu akabunga ngo ngwino muri sho ukajyayo yarangiza akabyuka mu gitondo agasanga yamufashe ku ngufu akahita ajya kumurega ntibahita bamurangiza ntabwo mvuga ngo arahita afunga ubu ngubu kumwe nyirakaza akamenyera akagira ngo freedom ihari nijya ya freedom y'abantu babana bahuje ibitsina ko yose irabyemera ariko no mu Rwanda se ntibabibakorera abatype benshi barabibakorera nuko batajya kurega ye ntago barega yego none se muhungu ngiye kwizo wenda ngiye nko gusura nk'umuhungu akama nk'ibiryo birimo ibintu nkabura nk'ubwenge nkasanga nko mu gitondo nambaye ubusa nta n'ikintu wazumbwira nuko rw'imana wazumbwira iki niribu niribu yihuse kunahita nirukanka none anakirukanka narajya no muri dushe akavuga do dore nguyu nagiyeyo nambaye
ne nambaye ipantaro ne nambaye gutya ndabyutse nsanga ndyamye mu buriri bwe kandi nambaye ubusa kandi bira bintu wana bikoze mane ntago wabyuka mu gitondo ngo yoberwe wabyoberwa se iteye sesema kana yanjye meza nka wa singizi rero ni wa munuza wa munuza ngo wagiye kurega ngo bamufashe ku ngufu ngo bamukoresheje na utazakora iba dereko aba abo utazakora iba cyabagenza cyane abahanga nuko ni wari kintu cyamere nakunze ni kiragisubiza ubundi se umuntu afata ku ngufu abari kurira abari gutera amahane ariko akwitonda muhungu we wagenze gake muri ibyo bintu abagenza cyane ibyo jambo kugira ngo risohoke abagenza cyane bari imbu ni bana beza n'abana beza ubwo rero se muhungu ageze i Kigali mwese umwana bibonye ni foto twa yabashyiriyeho ikigaragara cyo nuko yirukanwe ntagaje mu buryo yishimiye yaba yaje mu buryo bwishimiye abafite amatelefone aba yageze kuri airport akasanga abashuti be benshi oya twa tubizi yuko nubundi igihe cyose azaza yarafunzwe kandi ntago twigeze tumenya igihe yafunguriwe kandi ntago ari gufungurwa ngo aze kwiyondorera mu Rwanda oya reka reka byo oya kwiyondora byagomba kubera muri Amerika ubwo rero iyo kwiyondora bibaho zimwe za Amerika zimweretse yuko hari atari ari USA ari asi wanyu ariko mara umuntu wese uriyo kandi duhaga vuba nukuri duhaga vuba ugiye hariya ushabitse urwanye n'isi kugira ngo ugere USA sibyo urakoze ugeze nishaba uteye imbere sibyo ari nacyo kintu ngira inama umukapu wese uri USA ari nacyo kintu ngira inama umuntu wese uri hanze ushatse wagura akazu haba i Kanombe cyangwa Kicukiro iwanyu ni iwanyu mu Rwanda ni mu Rwanda wagura akazu niyo kaba ari akazu kamake ukaba ugafite Kicukiro niyo waba washaka miliyoni 80 inzu zirari za miliyoni 80 nziza umwaka nk'imyaka ibiri ukayigura Kicukiro ukahita ubwo atariko wagura indi Kanombe ku buryo niyo wagaruka byanze i Kanombe yajya uguha 600 wibera hano Kicukiro ubwo urumva ko ibyo ngibyo ni ibintu biba byumvikana ndakeka se muhungu ibyo bintu atarabitekereje yarabitekereje se muhungu ibyo bintu ntabyatekereje ubwo bagiye gushaka ghetto abamo kuko aparitema nuyijyamo ni ibikureba aparitema ziba zihenze 800,000 cyangwa agiye kumera nka wa muji nk'umuhungu bafunguye arangije kuba muri hoteli ajya kwiyondora abantu ni abahanga ariko ushatse ko abantu barakaye tekereza ko baragufunguye ubuzima ni bubi ugiye gushaka uburyo ubaho nta kazi ufite bakahita baturabizi unyengiye kuba muri hoteli niyo ndoro breakfast ya mu gitondo lunch wa mugane wa nuza muri hoteli na ya maji ya arya bita ngo iki ni wowe ujya uyakunda oya ya maji aba ameze nk'igikoma mwe ya noze smoothie ara maji nigeze kujyana ndayinywa numva n'uburyo abakobwa baduhenze abakobwa yagiye ahantu hose arabwira ngo nashaka ngo cocktail ngo ji ya cocktail ngo milkshake ngo ufate imineke ngo uvanga n'ikinyomoro ariko se abakobwa mwarakize nawe umuhungu wamusohokanye ngo mpe cya mitsingi ariko shaho mukapo ngo yabaye muri hoteli ibyumweru bibiri ahita asohoka ajya guteka umutwe ariko shaho se muhungu welcome back hano ni iwanyu ni uko bigenda ikaze bro ikaze mu kibuga ikaze gusa nanone nutagira ibyo uhindura urabimbwa yenda mama azajya amwohereza nanone ariko mama wawe ariko wenda wabyaterwa yakoze ibintu byiza yarabafashije uburyo ikintu cya mbere uzafashe famiye yawe nutera imbere kuko hari abo numvishe ngo batafajya bafasha imiryango yabo kandi ngo barakize baranakurikirwa cyane ngo birirwa baserebura ibihembo ariko ugusanga abavandimwe babo ubukene bwarabamaze ikintu namubwira rero kimwe nazi Kigali
ibanga rimwe ahamagare Medi amubaza ati Medi w'umuhanzi uyu uri Kigali ni irihe banga ukoresha kugira ngo abantu ntibakubone dise muhungu nama namugira cyangwa ahamagare social mura social mura ko yatorotse nyamara ngo social mura ngo ari hano Kigali yarazwe aha baramuzanye baramuzanye nawe baramuzanye social mura kandi niba ari ikintu kibi kibaho gutoroka ukagarurwa bro ubu baninzwe igihe kinini amaze nk'amezi hari n'umujamanzi ufite cano ngameze nk'amezi abiri hari n'umujamanzi ufite cano yari apprize inshuro nyinshi none bamubaninze imyaka itanu mbwati wadutesheje umutwe nako utagize bamubaninze mpamvu nemvuze rero ngo ahamagare Medi Medi niwe umuntu ushobora kuza mu Rwanda akahamara amezi atatu utaramubona Medi niwe umuntu ushobora kuza ugasanga abo muri apartemira uba muyaha ntumubone kandi Medi agenda ese ko Medi ataza mu tubari twiwawe tumwe twango hahiye wapi Medi ntiwamubona muri buno bubari niyo haba haje ngira ngo bikira Mariya Medi ntiwamusangana n'abakobwa wapi niba nabikurikirana menya ari mwibanga ritabaho oya ntabyo yakora ndavuga ngo nyine biramutse bibayeho byaba ari ibanga ritabaho ariko Medi wowe urabizi no muri Amerika kigera ataranashaka abatipe bande bajyaga kubikurikirana bakajya mu mayoga Medi akavuga baranamushakaga agafunguzo njya kwiryama yego inshuti hariya inshuti yari umuntu wambye amakuru rwose yajyaga igenda amucumbikiye hari umutipe amucumbikiye yego abiwabo sibyo abakwanye kwa mama w'uwo mutipe bo bagasohoka bakajya hanze Medi akavuga ati rero njyewe wapi njyewe ngiye kuryama ndanjya gusengera mu rusengero rw'abazungu kubera iki se nta gahunda karakavuye akiryo se muhungu ronazi Kigali tugatangira kumubona muri buno bubari ubu bwacu natwe tujyamo za green za morato tukatangira kumubona hano hepfo arya hano bahita gutemeza urunwari tugatangira kumubona he nyuma y'icyumweru abakapu bazajya bakumenaho inzoga bazajya bagukubita niyi n'ababonsa bazagusura inama nakugira niba bakugaruye Kigali ryama mu nzu niba ari inzoga niba ari byeri uyu nywere mu rugo cyangwa mu kimwe wimuka wigire mu ntara genda ashobora no kujya no ngende wari kusukira neza no kujya South Africa se ariko byakora ahantu atemewe ni USA ni Buraya yajyayo na Dubai yajyayo wherever yajya hashaka hose abaye dufite udufaranga ngiye namugira inama ko yakagenda kuko yakandavura mu Rwanda yakandavura mara icyumweru iki kimwe abanyakigali bakora bagucishije mijisho uzaza usanga icyana cyicariye hariya kibye moteri mu modoka Chifteara urucupa hari bicupa nonye by'icyatsi bireshya gucya sinza amazina yabyo by'icyatsi umuvandimwe akunda kunywa inshuti yawe no wese inshuti yawe icyano uzagica imbere kivuga ati wowe wembwe nano shapeti ati we baranakohereje mu Rwanda mana kugenda wari nekego rya kera ngo ishoti wamushenze urakara umukubita urushyi umwana ahita akumena umutwe sibyo ni se byashize shize ko akunda kubitirwa i Kigali akenshi yaje i Kigali waraza akagira ngo amazi ni ya yandi ya USA yakoresha bya bindi yego ariko njye narebye ndibaza nti ubundi uyu muntu somo washizora buretse gato yabaye iki ya TV oya nze mwereke kuri ya nkuru y'umuntu babaza akaboko nze ndebe neza ni ari we ntago nababara buretse gato imwe babaza akaboko ari we ntago nababara iri he foto di ari we ntago nababara rwose unabyumva ari we ntago nababara ko nawe ntago yiyubaha mana buriya none umuntu utiyubaha nagabaye ni dusanga ari we
So, ubwo umugirimo kubishaka se muhungu ibyo mwamenye amaze kugera I Kigali ubwo muzahurana no mu mihanda ejo bundi uzumva abaji batangiye kumwurira kumwurira mvuga nagaru kumwurira mu bindi rawanyene kumuvugaho batangiye kumutotora ubwo reka twikomereze twigendere nawo butatu urabakunda bye bye